Imana irwanirira amasezerano. Aho kuvuga ngo icyo yavuze gipfe. Yakwica abagabo n'abagore ikabamaraho. Kuvuga ngo icyo yavuze ki gihere. Amasezerano ye y'Imana yacu ntabwo ahinduka. Ntanaburizwamo ye iya yatanze ihora ihagaze. Iya yatanze ihora ihagaze. Ntiyabeshe Sara we mu busaza yarabisohoje. Imuha Isaka bivuga ngo zahora ngusetsa. Bivuga ngo zahora ngusetsa. Bivuga ngo zahora ngusetsa. Umve wovuga ko ntasezerano we ufite. Kandi Imana ivuga we kuzaba umutwa atari umurizo. Akomeye amashyi tuvuge ngo haleluya. Imana tuyongere amashyi iturinze twese. Ngiye gusoma mu itangiriro 37, murongo wa gatanu, niho ngiye gusoma. Aha, kandi nibibashobokera tuje kuganira mufite aho mwandika biranshimisha. Abatahafite mwiyaranje muri uko mubigenza. Kabisa. Yosefu arota inzozi azirotorera bene se, barushaho kumwanga. Arababwira ati ndabinginze nimwumve inzozi narose ngo twahambiraga imiba mu murima, umuba wanjye urahagarara urema iyanyu miba ikikiza uwanjye iwikubita imbere. Bene se baramubaza bati nukuri wowe uzaba umwami wacu? Nukuri wowe uzadutwara? Izo nzozi ze n'ayo magambo ye bituma barushaho kumwanga. Yongera kurota izindi nzozi azirotora bene se. Nongeye kurota izindi nzozi ngo izuba n'ukwezi n'inyenyeri 11 binyikubita imbere. Aha, ndashaka kuvuga ku nzozi cyane. Maze amezi atatu ararangiye kabisa nigisha ku bintu bijyanye no kubohoka. Bijyanye no kubohoka, kandi iyo mfite izo nzigisha ahantu hose kugeza numva ko nzisoje nkazihagarika. Ariko umutima urambwira ko nyuma y'uyu munsi nzisoza iki cyiciro cy'inyigisho zo kubohoka, ndazisoza uyu munsi hanyuma mbone kujya mu zindi. Kandi igitangaza nkunda kubabwira, ntagiye na kimwe ngo Imana irampe inyigisho ngo iyimpe ngo mbone yayimpa ngo nyibwire gerizonde za mitorero nyobora. Habe n'umunsi umwe imyaka yose maze ni Burundi nahe iteka impa inyigisho mbamona gusa nyine intuma mu matorero yose ngo beno. Bitamenya ko ijambo ry'Imana ni irya bose, cyane igihe Imana iritanze muri ubwo buryo. Nibishobokera ariko niko numva iyi nyigisho ndayisoza uyu munsi. Imana ishimwe kubadukurikira muri hano n'abatari hano. Aha, nujya kubishobora bene wanyu batari hano, nushaka ubibagezeho. Nimba hari abuzi ko batari gukurikira, wiyaranje umenye uko wabohereza iyi linke bagakurikira ya Karuvari, kugira ngo tuganire
ndabizi nabo biraza kubafasha. Uwiteka urakoze kutwemerera. Ngahe ndi indogobe yawe ganira n'abantu bawe kandi ubabohore. Bisenze mu izina rya Yesu. Amen. Aha. Simbwiriza habe na gato. Nubundi ntumwe ntiza zibwiriza zazigisha. Nico gituma iteka iyo mbuye n'abantu bahano bambwira ati gero ki wacu wigisha ibi nibi nibi cyambere cyakabiri cyagatatu. Ibyo ndabikunda. Kwigisha ibintu rwose n'uwo mwahuye akazamenya icyambere cya ariko iyo ni style nyine y'intumwa. Sico kimwe no kubwiriza n'umuvuga butumwa. Ya abo tumaranye amezi yose nuko bigenda hanyuma tukabona gusenga. Icyanejeje ni iki? Nuko benshi babohorwa. Kera najyaga nsengera abantu gusa nkumva ko babohoka. Ndasenga ndaruha ndasengera abarwayi ndasengera ameza. Nima nageze kumara amezi atandatu mu cumba nagiye kuvamo nagiye mu bitaro muri Rwakarete. Estoma yarafatanye. Naribagiwe kurya, umwanya wo kurya urabura abarwayi babuzuye. Ako mbaza Imana ati se nuko gusa Imana irambwira ati bimwe bibohorwa, hari ibibohorwa n'amagambo y'Imana atari amasengesho, hakaba n'ibibohorwa n'amasengesho atari amagambo y'Imana. Biratandukanye, biragabuye. Hari abaza bumva ijambo ngo gupfa kumva gusa. Hari ibintu byinshi, hari n'abantu bava hanze ngo baze tubone ngo bafashe kamwe ati iyo bibazo singusengera n'ukuri. Tuzaganira ibyumweru bibiri uri hano inshuro zine gusa, hanyuma ubwira gatanu uzabona kugusengera. Hakaba n'uwo tugeze ubwa gatanu akambwira ati ndumva nabohotse n'ushaka undeke nigendere, kandi ngasanga yarabohotse. Hakaba ibindi nyine bidusaba kwinjira mu muriro ngo dusenge kabisa. Ariko ibi birasaba kuvanga byombi, kumenya, hanyuma hakabamo kwinjira mu masengesho. Beno. Uti ndavuga iki? Nibishobokera ngiye kubabwira ubwoko bune bw'inzozi. Nindangiza mbabwira inzozi 12 zigoye abantu muri iki gihe, zigoye abantu bose bazihuriraho. Nusanga udafite na zibiri uzaba uri umunyamahirwe rwose. Hari nusanga afite nka zirindwi abandi nk'icenda. Mbanze ku buryo bw'inzozi, uburyo bune bw'inzozi. Inzozi za mbere abantu batuye isi bakunze kurota. Nicyo gituma nasomye Yosefu yarose kugira ngo njye kubihuza neza n'izindi nzozi zigenda zivugwa. Majorite y'abatuye isi barota inzozi z'umuru. Iyo umuntu wese yarushe, iyo umuntu wese yaremerewe, aha, cyangwa se umuntu waryamye ahaze, ibiryo yariye byinshi bigasa n'ibitamuguye neza, ni gake ashobora kurota ibintu bifite umurongo. Aba bombi bakunda kurota ibintu bicuritse, gitangira ari inka kigasoza ari nk'imbeba, kigatangira ari kinogo kikarangira ari nk'amazi. Inzozi z'umuruho n'inzozi z'umuntu waryamye afite impishi itamuguye neza. Barota ibintu byinshi bivangavanze bitarimo igisobanuro habe na kimwe, ntakibamo, ntakirimo. Nuko zimereye. Cyangwa se umuntu ufite krize mu mubiri utameze neza arota ibintu bicuritse bidahuye na dok. Iyo ni kategori ya mbere y'inzozi. Kategori ya kabiri y'inzozi ni inzozi z'ubusatani. Inzozi za kabiri ni inzozi z'ubusatani. Uzasanga umubare munini w'abatuye isi bafite izi nzozi rwose, barota mu buryo buri satanike. Mbasobanurira iki? Satani yaguteye live ku mugaragaro, akabona urafunze hose, urakinze, akabona ntagushoboye, icyo ashaka kwataka cyanze, ahita ahindura strategy,
akataka imitekerereze yawe kugira ngo akuvangira gucanganyikishije ibyo atakugize ngo akumare hakunanure akugire nabi ashobora kubikugira akoresheje imitekerereze yawe akayikoroga kugeza ubwo we wigira muto muri bene so cyangwa ukaba muto mubabaho cyangwa ukitekerereza nabi ukagwa mu isayo yo gutekereza kubi ugatakaza gutekereza kwiza aha gutekereza kwiza niko kudukonekta mu kwizera kugatuma umuntu yizerera nibidashoboka nibitariho akabibara nk'ibiriho kandi ntabihari gutekereza kubi kukubwira ko nta curico nta nico wazamara kandi bikakubesha ko nabantu bose bakubona ko ari kumeze icumwanza ashaka ni iki yarakubuze live ariko arashaka gukoresha wowe gusenya wowe ubwo ni uburyo satana akunda gukora mvuze ko yataka live ubwa kabiri yabona biranze agakoroga imitekerereze yawe yabona biranze akaguterera aha gatatu akaguterera mu nzozi intambara igahita yimuka ikajya mu nzozi abatabizi iyo rero benshi bafite intambara mu nzozi zikakaye zikomeye ahita yumva ko ubuzima bwa murangiranye komba spirituel ko ari isi y'umwijima yamuhagurukiye kurenza ibindi ariko twe tubizi neza abazi intambara y'umwuka uhitumenya ko ari faze ya gatatu yakunaniwe mu mubiri umubiri wawe urakinze yakunaniwe mu mitekereze wamaze kuyikonekta nko kwizera ntiubasha kwakira makuru mabi iyo nzira warayifunze nimumvugire ngo haleluya mbere ikiganza kwegerenga ijuru rigufungira idirisha ry'imitekerereze ipfuye ijuru rihafunge aho mpatinya kuruta ibintu byose ntinya aha ndahatinya rwose iyo rero mu bitekerereze hanze niho rero ahita yimuka hagatata akaguterera mu nzozi akakurotesha ibibaho n'ibitabaho ibizwi n'ibitazwi intambara zose akazimurira mu nzozi impamvu ni iki inzozi z'ubu satani Satana abashaka kuguha makuru ngo akwemeze ibigiye kukubaho anatuma ubyitegurira utangire no kubitegereza nibiba na ngombwa umuhanda w'ubwoba ukinguke bwoba yinjire kubera ko bwoba atarinjira ataranza na biriya byose ngo byakire ntanzira nimwe satani yaba afite yo kugutera ariko iyo yakubuze akereye inzozi ziri mu iterabwoba ku rwego rwo hejuru swat aguhahamure cyangwa se akwemeza ibyo yakweretse icya gatatu ubitekereze kurusha ibindi byose watekerezaga biruhe bihinduka impamo ku buzima bwawe icyo gihe umuhanda w'ubwo burahita ukinguka umuntu atangire gutegereza ibintu bibi gusa bigiye kumubaho Muranyumva tuvuge haleluya atukuse Satana shaka iki aho nta buryo satani yapfa gushobora ikiremwa muntu atabanje kugiha makuru aya makuru atangire kuguteguza kugeza ubwiza kwemeza kuri menase kuri mukiba yacindambara hanyuma nono ubwoba buzamuke icyo gituma uzabona benshi okay bakizwa benshi iyo yitsu yakikangura yarotaga atake zikomeye isi y'umwijima yatasiki nabika ibintu bikomeye ahita byo kumutima usimbu wamuvuyemo uzi icyo benshi ahita akora agahita yiruka gupfukama n'izina rya Yesu reka nsenge agatangira gusenga yuzuye ubwoba umutima uraha uhoje guca mu kanwa
none akavuga ati ko ndi gusenga ariko yasenga ayo masengesho igihe cyose ahora yasenga ntibikureho ikibazo kuko niyongera kuryama arasubira bigaruke cyangwa se ejo bizagaruke akibaza ko nari nasenze byagenze gute impamvu iyo byage mu gihe cyose watewe mu buryo buri satanike ukabyuka ubwoba bwakuzuye wumva kuremerewe cyane wibyukana ubwo bwoba ngo uhite usenga no ahubwo fata ibyanditswe byera ushake ijambo ry'Imana ribanza kuguhembura rigusubize ku murongo cyangwa niba ngombwa banzu uhagarara uramye urebe icyo uburyo wabanza kugarura connection y'ubumana ikagaruka wumva ubusabane bwawe nayo burahari uko ubusabane bw'Imana buza niko ubwoba butangira kumanuka ubwoba butangiye kugenda ufite uburenganzira bwo gusenga ariko ubwoba bukigera ha ugapfuka ngo ugiye gusenga singubeje ntacugiye gukora ntacowa iyo myuka ntushobora kuyitsinda wasengeye mu kirere cy'ubwoba banza ushaka uko wikonekta mu mbaraga z'Imana uhembuke mu mwuka ubanze wibuke gukomera kw'imbaraga z'Imana nubyibuka ukumva amahoro aragarutse bwa bwoba buratuje ubone gusenga nubombarida biremera nurasa biragenda nibande banyumva tuvuge ngo haleluya tuse milele hagarara wewe urahagarara kugeza mvuye aha ninjye wahakuzanye intoki zawe ntizive muri piano sibyo ndore ko ndi nasowanye so simubyara wanje turi kumwe tuvuge haleluya haleluya Piano niyo ntegereje kubwi intambara turwana bakundwa b'umwami Yesu ni ngombwa ngo tube dosho imizi muri Yesu yaba Uwiteka ata niwe waturinze ite tuba twaramizwe iteka n'ibigoyi bya Satani dukomere somashi waturinze kugeza uyu munsi ndabyumva rwose inzozi za kane ni inzozi z'Imana ishobora byose izinyura mu nzozi yabwiye Yobu ngiganira n'abantu mu nzira imwe cyangwa ebyiri ngo bashizwe no kumariri yabo ngikabaganiriza aho handi Imana igihakorera nayo ikaganira n'abantu bayo niho yahuriye na Yosefu niho yahuriye na Danieli mu gice cya karindwi niho yashatse kwiyerekera Farawo muri Egiputa arota inka zibyibushe n'izinanutse amahundo n'ibindi ibintu bene ibyo niho yagiye ihurira n'abantu benshi kugira ngo ibahe amakuru meza cyangwa se amakuru mabi ayo yose irayatanga nayo inyuze mu nzozi ariko mu nzozi Imana ihanyura ku mwanya wa gatatu ivugana n'abantu umwanya wa mbere Imana ikunda kurusha yose kuganira n'abantu bayo naha ni muri bibiri ijambo ryayo aha niho handi ikunda kurenza hose ni naho ikoresha kurusha ahandi ushaka kumara imyaka itanu itakuvugishe mu nzozi itanakuvugishe live ariko buri munsi ikavugira hano kandi ibyivugiye aha bigahindura amateka n'ubuzima bwawe abemera bibiliya bavuge ngo haleluya ikibazo benshi aha barahasuzugura we abakizwa aha ngaha handi Imana ivuganira n'abantu ku rwego kandi yaha hakugoye aha iyo hakunaniye biragoye kwikuvugisha handi cyane mu gihe handi ziko hadakora tibikunda nabivugisha izishaka ngo ibaganirize ariko iri kuririra ku byo yavugiye hano kudakunda bibiri kutagira bibiri y'inshuti
Kutaba inshuti ya Bibiliya uzamenye ko ari ukwihemukira, cya kabiri ni ukwigira muto. Hari urwego utabohoka ngo bizakunde, hari naho utakura ngo ugere udakushijwe n'aya magambo y'ubwami Imana yavugiye muri iki gitabo. Haleluya. Imvugo yiwe ni ihame, ni isaha, ubwo ari Data wabivuze izoshika. N'umugabo we, n'umugabo w'umunyakuri, ibihamya birahari. Iyo yuguruye nta gushobora kungana. Imana kuvugira mu nzozi, nayo ibishaka gutanga amakuru yawe y'ejo hazaza, kugira ngo nayo itangire kugutegura no kuguha gutegereza amakuru meza, utazagwa mu kibazo cyo guhora utegereje amakuru mabi wahawe n'ubusatani. Ikindi nacyo, kensha ha iyatanga kugira ngo ishitura abantu bayo, ibakangure, iyibona ko basinziriye batari maso cyane mu gutegereza gukora kwayo no kubaho kwayo. Reka mbabwire, Imana Daniel yaravuze ngo Uwiteka niwe mukuru wibi, yani niwe mukuru wibi ufashe vora y'ibihe. Simbabeshe, nta mana yakwemera ko umwaka ugenda ngushire idafite ikindi hinduye ku kiremwa muntu icyo ari cyo cyose. Bamwe izibi bahinduraho mutanabizi ko yabikoze, abandi kabagira ukundi mutari mumeze. Mbarize ukwegereye ngo mu myaka itatu ishize ukungana niko wanganaga. Ibyo ufite ubuho nibyo wari ufite. Ya hari uburyo ihindura ibihe abantu ntibabimenye, irabikora itanarinze kuvuga, ariko iyibona abantu yishaka kugira ngo bitegure kandi babe bahagaze neza, itanga amakuru igatangira kubaganiriza mu nzozi, igaprojete ejo habo. Niko kukizi kabwira Yosefu ngo inyenyeri n'ibiki byikubise hasi ariko usigara uhagaze, imiba yose yaguye uwawureba. Aha urabizi bazagupfukamira bose. Irashaka ko Yosefu yiyensitaramo gukomera nubwo adakomeye none, ariko atangire gukomerera ejo hazaza nubwo ataragerayo. Aha ibishaka ngo utangire kubaho bitandukanye n'uko bene wanyu babayeho, bitewe n'uko ufite amakuru yawe y'ejo hazaza, bituma utangira kubyitegurira nk'uwabihawe ugiye kuzabijyamo. Hari ababibwirwa bikabarenga kumva birenze ubushobozi bwe, ariko Imana ntizijya guhindura umuntu irebye ubushobozi yarasanganwe. No, ihera ku bwayo gusa, ntikeneye ubwawe rwose. Uwishaka gukomeza ntizireba ngo asanganwe buke. No, ihera ku busa. Nicyo gituma Bibiliya ivuga ngo ijya yiti ibitariho nk'ibiriho, aha igahamagara ibitaraza nk'ibyahageze. Haleluya. Niyo ishaka gukora ntikeneye imfashanyo zose. Dore n'ubu icyo ngenza nemera camaza abantu, kutemera kw'Imana yaguhindura icyo kiri muri bimwe byatumye udahinduka. Kutagira uburakari bwera muri wowe bugutera kwanga kuba kuguma umeze uko wa. Ariko ni igitangaza barize ukwegereye ngo se wagumye uko wari uri, se uri Imana ngo nguko yari ari niko ari. Imana yonyine niyo yemerewe kuguma uko yari iri, ikaguma ko ikazahora ko. Impamvu idahinduka
nuko ibyubahiro byose yabimaze nta handi ijya gukomera kose yakumaze nta handi iri buge yani iruzuye mu buryo budacagase aho kuzura yarahamaze ntifite ahandi hindukirira ubwo hari n'ikindi namenye kurema ubwinshi bw'abatuye isi ni kimwe mu byo yakoze ari ukugira ngo izibona aho igabanyiriza imbaraga zayibanye nyinshi izisuke mu banyantege nke nabo bakomere ikindi imbabazi zayo zitagira akagero zarayirenzirema abantu benshi bamwe bazima n'abandi bacuritse n'abandi amakosa atabarwa kugira ngo ize yidesharija ibona aho igabanyiriza imbabazi zayo izisuke ku bagome bande banyumva tuvuge haleluya niyo yonyine idahinduka naho ikiremwa muntu kumara umwaka nta kiguhindutseho ni ikosa kubera ko icya mbere turasabwa gukura tukagera mu gihagararo cya Kristo izo ni imbaraga deja biradusaba kuzamuka mu mbaraga ku rundi rwego icya kabiri nanone biransaba gutegereza gutunga ibyo ntatunze kuko n'ibyaremwe byose bifite amakuru ko byaturemewe ngo tubitunge reka nkubwire ibyo udatunze nabyo bikumbuye kubitunga kuko isezerano ryabyo ni ugutungwa n'abameze nkawe ego ni igitangaza ibyo utunze biba bigutunze ni ukuvuga ngo ibyo udatunze nabyo biragukenye ikindi ni iki buriya ibikubera ubu bibereye kugira ngo nabyo biberwe ni uko bikubaho ngo bimenywe n'abakuzi ni ukuvuga ngo ibitakuriho ntibifite isoko y'abakuzi rero igihe byakugezeho bizaba bironse isoko y'abakuzi mumvugire ngo haleluya mbwirira uwo mwicaranye ngo aho hantu urahatinze vurema urahatinze rwose wowe ntabwo uri imana ikirere utarajyamo ni kigali uracyari ku wababereka mu mwuka wakukwereka mu mwuka nturaba n'inusu y'inusu ya wowe wowe imana igambirira nturanaba n'inusu y'inusu ye kuko uwo imana igambirira ni mugari ntahahuriye nawe bareba aha ubwo rero kwizera imana no kugira imitekerereze isobanutse nibyo bibiri bijya bituma umuntu atangira kugana umuhanda umuganisha ku cyo imana yagambiriye ko azaba ariko iyo wakiriye urucantege rwinshi n'iterabwoba ryinshi rigutinza mu kibaya rigatuma kuzagera aho imana yavuze ufata igihe kinini utaragerayo subira ubwire ukwegereye ngo uyu munsi ndahava ndagenda sinongera kuharara rwose uko ni ubuhanuzi ndakurahe akanwa kawe kaba k'umwuka wera ibyo tuvugira muri iyi nzu imana ibishyireho umuhuri byemeze haleluya dore icyo namenye zamuka ngire ngo uri hasi sinzi aho uri kubimenya nibwo buzima fisama horadashi baba bakobwa mufite mikoro ntazo mufite we murabizi iteka mbwiriza baba bafite mikoro tukajyana na ngoga gusa ari ugumana imwe abo barahagije kubimenya nibwo buzima we fisama
hora dashira kutamenya biragatsindwa we nico gituma Yesu yarebye abadarabwira ngo nimumenye ukuri ukuri niko kuzagira gute simbabesha kutamenya nubu nishago kimaza abantu iyo wisobanukiwe otomatike biratangira guhinduka iguhindura ntiyabuze habe n'imbaraga zo kuguhindura ntiziki sizo gushakishwa zirahari bamwe mubuze kuba ibyo muzaba byo ariko ibyo muzaba byaravuzwe byaranagambiriwe bihari ariko se muragerayo bigenze gute birasaba kwikonekta mu kwimenya no kumenya umugambi mwiza w'Imana ukicara na makuru meza ikindi namenye nacyo gifasha mu mbinduka igihe cyose utararakarira ubuzima udashaka ngo wumve ko ubuhararutse uburambiwe utakibukeneye nigeze kubabwira mu gatatu iyo wemeye ubuzima bubi wabwakiriye tamana yabugukizamo ahubwo ibukurindiramo gusa ntubugwemo ntubuvemo ntubugwamo ariko ntubuvamo kubera ko warabwemeye aha ariko iyo buhararutse ntibamaze imyaka 100 muri Egiputa batakinatekereza ko bazavayo umunsi habone ku mugabo umwe uvuga ngo birarambiranye biragatsindwa guhora muri tugira Imana umurakare yabonetse umunsi umwe intambara yo kubabohoza yahise itangira ariko mu gihe utaraba umurakare mwisi y'umwuka ntushobora guhinduka deja wemeye aho uri mu gihe wahemeye Imana izihakurindira gusa tuhagwa ariko ntuhava kugeza ubwo izabona ko umutima wawe utakibaho hantu intekerezo zawe zamaze kuwashinguka ibyo niho Imana ivuga ati kutahashaka nanjye ntacyo hamariye kandi ahandi heza harahari icyo gihe umuntu ugasanga ibintu byarahindutse aha nimumvugire ngo haleluya subira ngwire ukwegere ngo guhinduka kwawe kuba mu mana ntukashakire mu yindi si mu mana gusa Yosefu yarose ibintu byiza by'ibyo azaba biramunanira kubihisha agera ahantu abitobora arabivuga ariko kubivuga bimuta mu kaga ko kumuhagurukiriza abagome bimwe izagikubwira bidasanzwe uzubanza ubihishe nguko hari igihe amakuru wahawe kugira ngo uyategereze iyo yatanze nayo azuri izindi ntambara ziza kugukerereza kandi wari wahawe amakuru yo kwizerera aho ugiye kuzajya no kuhategereza abivuza abanzi barahagurutse batangira rero gucukura ibyobo ibintu bitabaho kugira ngo bamumareho ariko kubera ko icimana yavuze kitajya gihera ariko mana yanjye kubera ko icimana yavuze kitajya gipfa Yosefu ntiyananiye bariya bagabo 10 n'umwe kumwica ari kamwe no bari bamushoboye bari banamurangije ariko nyiri masezerano yamuryamyeho iravuga toke mu muhambe ndasubira mbajijishe mu muzure mbahe strategie yo kumugurisha kandi mu mugurishiriza hara ahari ubuyobozi naho yakomerera kuko hano nta nikigenda cyaho hanyuma bamukura yari bo bamushizeyo kubereke Imana irwanirira amasezerano aho kuvuga ngo icyo yavuze gipfe yakwica abagabo n'abagore ikabamaraho kuvuga ngo icyo yavuze ki gihere amasezerano ye y'Imana yacu ntabwo ahinduka ntanaburizwamo we iya yatanzi hori hagaze iya yatanzi hori hagaze dia beshe sarawe mu busaza yarabisohoje
imuha Isaka bivuga ngo zahora ngusetsa bivuga ngo zahora ngusetsa bivuga ngo zahora ngusetsa umfe wovuga konta sezerano we ufite kandi manivuga we kuzabu moto atarumurizo akomeye samashi tuvuge ngo haleluya iyi mani rotesheje umuntu kuba rukumuha makuru y'ejo hazaza ngo atangira yategereze ayasengere ayizerere bituma temera kugumaho yara kubera ko hakera harahandi yabonye benshi kwemeraho bari nuko ndahandi babarabonye ariko iyo imana igufashije ukarungurukaho uzajya tibiba bicemeye kugumaho waruri deja kera wakumbuye handi turi kumwe tuvuge haleluya nza numva komantere ngo abisirayeli mu butayu bubakaga amahema bararambiwe abarambiwe cyane imiryango bakayerekeza muri Egiputa yajya kingura agahita areba Egiputa kotsika hakibuka inyama na madegede n'ibindi ariko komantere baravuga ngo Yosuwa na Kalebu kubera bo ko bari baramaze guhabwa igihugu kibaryamyemo kibarimo niki naco nigeze kwivuga kiri no mu bitabo nanditse nta bikuri mudashobora kubamo tibishoboka ibigoye kuri wowe ni bitakurimo ariko ibikurimo byararangiye kandi ntacu umuntu azabamo kitarabanje kumubamo nta kibaho keretse ari aksida ubundi biba habe nirijuru cyangwa ngo mwijuru zajya yonza ribanza kukuba mukarigendana hari abagabo bazabarigendana barimaranye imyaka hano ijuru rimubamwa azaryumva imyaka ryakubayemo rizaguhirenza iyo wari iyo ryakubayemo niki naco benshi ngo mana ngo nimbazajya mu giro ngo ntabyonze aba bantu bazabanyumya mwisi narumiwe nk'umukristo uvuga ngo sinzi ko nzajyayo ngo cyangwa ngo nzagira gute hari nabo nagiye kubwiriza igiterane nti cyifuzo gikomeye mfite ni ikihe ngo ko turasenga Imana ngo izaduhe ngo kuzajya mu ijuru nti turashize nonono ngo ndabaza murakijijwe cyangwa mukijijwe ngo twese turakijijwe none se niba mukijijwe ijuru murarishaka gute kandi mwarakijijwe gukizwa bisobanura guhabwa kurihabwa sinico okay nange namaze imyaka myinshi mu gisirimba no muri busoka yabasira badutraininga ndayibuka imyaka ibiri nayimaze n'ukuri kose nkunda mu ijuru kuruta gukunda Yesu ay twakubita indirimbo zose twaririmbaga zariza kujya nzajya mu ijuru we kubana n'abariyo we nzajya we mu ijuru kubana n'abariyo ako twakariri nkumva turagiye n'amaguru tukubura kee tukiri muri imisozi mwaka byaramwe bene uko numva garuko nkumva ijuru ariko bavuze Yesu ndi sawa yarakoze ariko nkumva namunyuraho ngapfa kwigendera mu ijuru benshi nuko bameze reka mbabwira aya makuru ijuru twararihawe ryararangiye si n'iryo gusengera nge sinosengera ijuru mu byifuzo ngira icyo ntikibamo ufite uwo mwana abafite ubugingo buhoraho Pawulo wenga marara nabyica aravanga Imana yaratwimuye ngitubungishiriza ahantu ho mu ijuru ngo ariho muri Kristo Yesu none ndatanga nje kureba nsanga Kristo araruta ijuru tibanagereranywa ntaho bawuri ijuru ni kiremwa naho Kristo ni umuremyi nguko umubumbyi aruta ikibumbano niko Kristo aruta ijuru n'isi kuba ndi muri we ntarindi ijuru nkeneye deshara riruta uwo ndimo ijuru azarimpa nk'icyumba cyo kuruhukiramo ariko kuba muri Yesu birarenze Lelan fonega. Usanga abantu ngo ijuru we nimburi muri Yesu
niba waragezayo ntajuru keneye gusengera nkubwiza ukuri kw'Imana muri Kristo harahenze mu buryo ijuru ariduha nk'icumba gusa ariko Kristo arabiruta umuheburayo umwanditsi w'ebere yavuze ikintu gikomeye araba ni wavuze ngo Kristo ngo nubiruta byose ngo nuharuta hose ngo nubaruta bose ntaheza ataruta ntabakomeye ataruta ntabwiza ataruta andyohera cyane ntabuki buryo hangawe ni mwiza n'uw'igikundiro cyishi cyane ahumura neza kurusha ibirabyo byose nahure kise mufite wandangirije tumukomera amashi Kristo mujye mukomeza uwo gusa araruta kuba mufite rwose icyifuzo cy'ijuru ntacyo naba ngisengera rwose aya icyo cyarasubijwe rindyamyemo rizansohokamo nanje ndiryamemo n'amasezerano yose y'iby'Imana yavuze abanza kukubamo y'ibyo uzaba bwaca noneho nawe ukazabibamo si kwa Abisirayeli se bavuga abatwaye Kanani muri bo nayo yabahaye aho baba ababuze Kanani kuyiha ikibanza muri bo nayo yababuriye ikibanza baguye nzira batayigezemo Aha. Twemere ko Imana iganira n'abantu bayo ishaka ko bagira makuru yabo y'ejo hazaza kugira ngo badakomeza kuba imbata za none. Ubundi si byiza ko ubaho nk'uwagezeyo kandi abageze iyo warangije ibyahano igukuraho. Ariko iyo kiriho kiba ari ikimenyetso ko hari ibitaraza utarageramo barizi kwegereye ngo warapfuye cyangwa urahari uri mu bazima uri mu bahe nimba uri mu bazima rero reka nkubwire amakuru yawe kuba uhagaze uracyari umukandida w'ibyiza bizaza ejo bikigutegereje niyo mpamvu kiriho nukubera ko hari ibikiguhishiwe muze mubaho nk'abategereje ibidasanzwe by'ejo mureke kubaho nk'abagezeyo reka njye ku nzozi ya kane iya gatatu ndayiretse ni inzozi z'Imana iganira n'abantu ngibaha amakuru yabo y'ibizababaho inzozi za kane kurota kwa kane ni inzozi z'abarota bahagaze bataryamye batasinziriye batari no mwiroro ni inzozi z'abarota bagenda aba ni bake mwisi ariko majority yabo benshi bake muri bo babasanga mwisi y'umwuka y'abantu bizera cyane abantu bizera cyane nibo ba muri izi nzozi ya kane aba kabiri bakunda kugira inzozi ya kane ni abantu bashaka kuba bafite ibisekuruza nka bibiri by'abantu b'abahanga cyane bakoze ibidasanzwe bakamenyera kuba mu bidasanzwe byakozwe n'abadasanzwe batakiriho noneho nabo bakaba mu buzima bwo kurota ibidasanzwe kandi bakabirota bahagaze bataryamye ariko abo bagwiriye mu bazungu gusa abanyafurika niba ke bazabarotizo abanyafurika dukunda iziroro twahwereye twashize abazungu aba bantu bateye imbere nibo bari muri iki cyiciro benshi babo barota bagenda niyo abonye igiti ahantu ahita atangira kukirotaho ubika igiti
tigishobora kuvamwa ibindi bintu bimeze gutya na gutya byamara bikazagira gutya ntimwumva ko ari ukurota kandi yagerageza agasanga bibaye ko ibi byinshi mona rero tuba tubona bihindutse na abahanga bamenyereye kubaho mu buzima bwo kurota bahagaze ubuzima bwabo bagahora mu nzozi zibidasanzwe bigiye kuba ariko bakabirota bataryamye abo ni bake muri Afrika bo ni bake benabo twese dukunda iziroro gusa aha Afrika yabonekamwe abahanga batari benshi ubushize niyo numvise Canon Antoine avuga okay ni icumweru nabwirizaga hari wabo muri Karantijuru okay turebe urusengero uko bubatse ibintu ko bemeze bene uko namazo ariya yose ari hariya aravuga ati bitari ku Imana ishimwe ati bibwira ngo tubyubake byari byaragoye tunasaba impusha ziragora kuboneka ati umunsi umwe nyakubaho president wa Republika anyura kuri uyu muhanda ngo hanyure ahitegereje ahitabwira ngo mupariki bahita bafarikari amaferuje avamwe arasohoka ahagarara hariya hanze arahareba ngo arangize kuki hano hantu hameze gutya kuki hatasa gutya na gutya na gutya ngo habe hari ibintu bimeze ukunuku ngo hahinduke bimere ukunuku ahagaze ku muhanda aravuga ati ibintu bishoboka hano hantu Antoine rero yambwiye ati bwagiye guca rero abame bo mugi nabandi biki na biki bose bageze hano buzuye aha bambwira ati ariko ibi bintu muzabihindura ryari biki na ati dore bipapuro abona kuja mu madosi dore twarasabye ngo dushire hibi nibi impusha nti mwazi duhaye ni iyo muziduha ibi byose biteretse ahangaha bimaze imyaka byabaye mu mitwe none byavuye dore biri ku mpapuro ubu dutegereje gusa ko mutwemera bikajya ku butaka batanuma ejo muzabwire gute babahe babandikire babagire gute niba ari kambwira ngo harakabaho president wa Republika narambwiye toke ti mu banyafurika bake bariho muri iki gihe barota bahagaze bagenda mwemeramo abamuri abo ngabo ntahantanyura ngo arebe areke kugira icyo harotera nico gituma mubona igihugu cahindutse ari mu ba president bake muri Afrika barota bahagaze ataryamye bwaca tugasanga umujyi wahindutse na barota bahagaze abo Imana izibakoresha ibidasanzwe mu isi y'abazima abandi benshi bameze uko navuze ko ari abazungu abandi bameze uko ni abanyamwuka ariko bari muri kaminuza y'umwuka bari muri kaminuza y'umwuka abantu batakirebera hasi kubera kumenya ubwinshi bw'imbaraga z'Imana no kumenya umugambi wayo iteka abareba ibintu bidasanzwe imbere ye kandi uko abitekereza aha niko atangira kubisengera no kubitegereza igihe gito biba byahageze bigomba kuba byahageze reka nongere mbabwira kanako ko navuze ngo uburyo ibintu bijya bigenda mbibabwira ukwiyerekwa rikora mbere y'uko ibintu bibaho mu isi igaragara bijya bibanza bikabaho mu isi itagaragara ariyo mu mitekerereze y'abizera n'abahanga byava mu mitekerereze bakabyandika ku mpapuro narababwiye ngo nigeze kujya gusengera umugabo arambwira ngo ndashaka kujya gusengera inzu yanjye kandi ni etage irimo na cave icyumba cy'abakozi b'Imana kirimo dushe na toilette n'amatapi na kameza n'agakorudoro n'ibi arayivuga arasara tiwatinze tugende arambwira toke siga imodoka tugende ni yanjye twitamo iyo turagenda njyewe ngenda ndi umunyenge wisengera inzu ariko mbone ni ikave nsa mbona aho nzajya kwere ko yavuze ngo yikoreye abakozi b'Imana turagenda arawakije imodoka turazamutse turakase tugize gute mbona karitiye ya nyuma tuyigezemo mbona turayirenze tugeze mu gihuru kitagira inzu mbona rakase mu gahanda kitaka mu bihuru aragiye kugira ngo mbone araparitse nundi ambwira ati wabanje hari ibindi wabanje kuza gukemura se tubone gusu birayo ngo yo nkurikira ngo turahageze ngo hasigaye ni hafi tugende n'amaguru n'amaguru pomazo twayasize kandi yavuze etaji hano akaba atari n'agakiyosike ntagahari uyu muntu ari mubike turakase turamanutse turagiye ngo twikaze kugera gushanga mbona arahagaze afashe agasakosha arafunguye akuyemo impapuro
aricaye munsi igiti arambiye ati banku wicara hasi ndicara ngo nicare rero asohoye bya ipapuro byose yaracapye inzu y'igorofa yavuye mu mutwe iri kumpapuro iraho kumpapuro ngo arangize arambiye ati icara neza unyegere gira nkwereke ndamubwiye ati ngira nkwereke ya cafe navuze ntari ko nuno turashize n'ukuri kose cafe gute ivuye mu gasakoshi ngewe nari njeje ngo ngiye kwinjiramo turebe ico cumba mu cumweru kiza nzaze kwiherera ati ngiye etaje imeze gukikunuku cafe ngiri ya hariya ni hariya muzajya munyura atari ko turashize n'ukuri kose nuko bimeze abimbwiye nahise ntekereza numva kwizera kurambwiye ati ibyabanje kuba mu muntu bikarenga bikagera ubwo atabyihanganira kumuremerera bigatuma bisohora mu mutwe akabishyira ku mpapuro ni ukuvuga ngo haba hasigaye intambwe imwe ya gatatu ko biva ku mpapuro bigaterekwa ku butaka ku isi ya rurema niko bimeze nimbi bikurimo bitarajya ku mpapuro uracyari muri kategori ya mbere dutegereje ya kabiri aho uzabishyira ku mpapuro nibiva ku mpapuro no tubone gutegereza ko bijya ku ya gatatu bikajya ku butaka yarambwiye ngo haguruka rero dusengo ntubibonye intege ni ukuri nacitse intege ntindabibonye tingahe dusenge rero twatsumurira ahangaha gira turebe icyo Uwiteka ari bukore mbone yashushe ko yasaze ambwira ngo ubwo uhageze afose uko wakandagiye ndakurahiye ibintu bidaciyemo yashushe nawe nge kera nazimye tubuse benuko noneho nyuma nza kugaruka ndebye kwizera ko nange mbona kujya muri iyo si y'umwuka mbona kwikonekta nti ubu noneho bimaze kumuva mu mitekerereze mu bwonko byageze ku mpapuro ni ukuvuga ngo asigaye gusa isikariya nyuma ashaka ko mufasha ngo bijye ku butaka toke tureka dusenge twarasenze ngo nange tugumunyereke ahandi hazajya kave ariho mfukama hani mfuka mahacu tuba dusengera abakozi b'Imana no turasenga turahasengeye nyuma y'amezi 10 icyo gihe n'akazi kari kahagaze yayoboraga ikintu gikomeye ikigo gikomeye bamuhagaritse amezi 10 arangiye twarasenze yarampamagaye ati ndagukeneye mu rugo hanyure narahanyuze ndashaka ngo dushime Imana ikoze igitangaza hariho ishirahamwe ry'abazungu societe y'abazungu yaje none basabye ko ari njye uyihagararira uyiyobora tino ndumva ko bijya twasengeye bigiye kujya mu ngiro hari mu kwezi nimbaru kwa 10 mu kwa mbere ku mwaka ukurikiye nyuma y'ameza ngahe yarambwiye ati ngiye gutangira fondasiyo benuko byatumye navuga ati ko mfite akazi kambe amafaranga menshi ndafata na credit hari etaji y'ihoteli uyu munsi irimo cafe icyumba cy'abakozi b'Imana kitajya kirihishwa kitajya mu ndi muntu ivuye mu mutwe igiye kumpapuro igiye kumpapuro igiye kubutaka none ubu kirakora irinjiza amamiliyoni mbarize ukwegerenga iyawe igeze he yavuye mu mutwe cyangwa ntiranajyayo nibindi byose nuko bikora mu kwizera nuko bigenda bikubanzamo kabakobwa batarashaka mariage ita guteretsemo ngo uzuyumve ihinda muri wewe bazakomeze baguhe ipendo rwose bizaba bigitinze ariko mu gihe mariage uyumve ihinda muri wewe uzamenye ko asigaye kwikura benu ugomba gutangira gufata agenda kwandika ibintu by'urubanza by'ubukwe ibikina biki bizagira gute bizagenda gute benuko musumwe nigisha abakobwa bari benshi cyane bangana n'abantu barahanga abakobwa gusa ngo nange ndavuga toke keneye kubona abakobwa bafite amazina y'abana babo bayafite deja bayicaranye nashaka kugira ngo ndebe capacity yo kwizera kwabo ese kera bizereye ingo bageze ku rwego basigaye batekereza amazina y'abana nakubiswe n'inkuba abantu bangana gutya gusanga ari batandatu gusa bafite amazina y'abana ndabwira ni abayafite nimuhaguruke ndabaha mikoro muyavuge cyangwa se muyandike no kudupapuro umukobwa umwe arahaguruka arayaturitsa y'abana batanu ati njye ni batanu arayavuga yose uwundi ati njye ni batatu uwundi ati nisi uwa mbere gusa abandi ntayo ndabona
abandi bose icumba cyose nta numuraro tanizina kuko ntarizerera n'urwo rushako ko rubaho ko ruriho. Icyo ni ikibazo gikomeye. Inzozi ya kanemwa yanditse kuri uwo tuhagaze utasinziriye utahunyije ugenda uri muzima ugatangira kuri uwo tukavuga ati ndabona umwakuza hagomba kuba hari ibindi bintu. Uru ni inzu turimo runo rusengero, uru ni inzozi zabaye impamo. Uru ndababwiza ukuri uku rwubatse n'imiryango nazungurutsiriye fo nagiye kureba ibyumba n'ibiki ibintu bene ibyo biriya byose bitaraja kuri ubutaka nta abantu bari babifite mu mutwe babishyira no ku mpapuro. Hanyuma none singa ibi byabaye impamo. Imana yabwiye Aburahamu ngo aho ijisho ryawe rizagera niho frontiere y'igihugu cyawe ntizarengaho utabonye, ariko aho ugeza kubona aho nzahakugeza byihuse. Kuri uwo tuhagaze mumenye ko ari umwihariko w'abanyamwuka bahe binjira muri kaminuza y'umwuka batagikeneye kubanza gutitira cyane ngo batinde babone kwerekwa. No arabirota agenda aho dusengera iwacu hariya. Najyanye n'umugabo umwe n'umusirikare yaje kunsuza ari inshuti yanjye twahuriye mu biterane bari Musanze. Hanyuma tugendagenda aho hantu mbwira ko ariho twakose tube dusengera muri ibi bihe. Ahandi hambere cyage cyo gufunga isengero twari muri etaji z'ubucuruzi barazifunga kubera ko ari ahantu h'ubucuruzi nyine. Nti none ubona hatwimukiye ibintu bene arambwira ngo urabizi tangira unegosiye urebe uburyo mugura hano hantu muzahagura. Nimurangiza muhite mwagura aha icumba mwagura urusengero mu rutware mu rugeziriye. Nimurangiza ariya mazu yandi ari ku ruhande yose muyagurane, ariya muzagire mu ibini mugire gute na gute. Aravuga arapangagira gute gusa kubera habonye ahisaroti uyu munsi mbabwira none niko byose byubatse niko hameze. Kandi naramubwiye ati nkubwize ukuri nturi umuhanuzi ariko nzi kumva Imana kurenza abandi bantu, ati ndahiye Imana nkorera ubaye umuntu wa mbere uhanuriye buno butaka. Kandi ibyo vuze nanjye mbyemeye uko ahasigaye mu gihe gito bizaba ari uko. Nahise njya kunegosiya mu ibyo kuhagura tuhagura se dufite iki habe nayo gupanga yazaga tugora kuyabona ntandi giceri kimwe. Ngiye no kubaza ahubwo nsanga banki ngo kiri hateza cyamunara. Erega nagiye kuvugana na banki, banki igira ngo numukire uje ufite amafaranga timumwira amezi nzayabashakira ibiki na biki nyiraho ndamupanga aza kubyemera. Ati njyewe nimpagura iriya nzu yawe irepfa tuzayigusigira ariko banki numvishe yo ngira ishyiramo n'iriya nzu naruya rutoki byose bigende ariko ngenda twara ariya mazu ya ruguru n'urutoki usigara n'iriya nzu nibi. Hanyuma dukubite urusengero ati ibyo mwabyemera ngasigarana iriya nzu igasigara ndi rwose tujyane muri banki. Banki ntiyabikiyateje mfite umukiriya wanjye nzavuga ko mfite umukiriya ntibazateza uwanjye atarananirwa. Amezi yose twavuze barayategereje reka dutangire gukanwa ko batwemereye se twandikiranye ko turi abakiriya nta n'igiceri kimwe gutya. Ariko ndavuga ati ubwo naho Imana turi gushaka kwizera kwanjye kuranyemeza ko tudafite Imana yabura amafaranga yo kuronka hano ngo habe inzu yayo. Nuko byatangiye ya mezi banki yavuze yagiye kurangira amafaranga yose twayashize kuri banki hanyuma urusengero ruba rurahimuki tubona kuvugurura gusenya no kugenda duhindagura ibiki na biki bene ibi. Ndavuga ati kwizera okay ariko mishya gahita avuga ngo hahantu ngo vraiment ngo Imana yari yakubwiye ngo Imana yambwiye zone gusa yanyeretse zone icyerekezo cyaho twakorera muri iki gihe ariko ndi ibyaha n'inzu rwose ni ibikorwa gusa byadutse mu kwizera bihanuwe n'umuntu warose ahagaze. Ubundi iyo abantu bageze muri urwego kurota bahagaze ni gake Imana ibikibarotesha basinziriye kuko icyo yashakaga ko bakora basa bagikora bahagaze
tigikeneye ngo irinde kuza mu iroro ibyabo babirota no mu muhanda saa sita bagenda. Nongere mvuga ka kuroteshwa mu iroro no kubera ko Imana ivuga ati uyu muntu nintagira icyo mvuze azagwa muri ibi nta makuru agira cya kabiri nta handi abona. Ariko iyo wamaze kugera muri nivo ya kane Imana si cyane ibiki kurotesha uryamye nkeretse iby'abandi n'iby'ibihe n'ibindi, ariko wowe musigara mukorana gusa mu mayere kwa y'abarota bahagaze. Yehova ati ndabona umwakuza nzaba nubatse hariya cyangwa nzaba nageze kuri ibi nabigize gute. Uwiteka ati turi kumwe tugende ukazasanga byarabaye. Niba mucumvishe tuvuge haleluya. Reka mbasomere inzozi 12 zibasa abantu bose kandi zitaboroheye kandi nibirangiza mujye kuzisengera no kuzisenya mu izina rya Yesu. Izo gusenya muzisenye ndanabasaba nabwiye ngo deliverance nyimaze mwameza atatu aribyo nigisha tunasengera n'abantu, ariko ndabisoreza hano aha izi nyigisho nyuma yaha rwose sinzazigarukaho. Ariko ndabasaba umukoro abajya kumva bose bafite ibintu nk'ibyo bahura nabyo mukeneye deliverance yihuta ariko mu buryo bwo kwizera n'uyu munsi yababaho kandi ni mubishaka. Kuwa gatatu mwese muzagaruka mwiteguye n'abadukurikira n'ushaka uzaburi he uzaze bagusengere witeguye gukora deliverance mu buryo wabohoka muri ibyo. Hari inzozi nazo zibihe zitoroshe mbi ziba ziteguza abantu bigiye kubabaho mu gacanganyikirwa ntibazimenye, ari ugasanga abantu bari mu gihirahiro cyo kutamenya kandi nyinshi ugasanga zisirikiramo imyuka mibi cyangwa se imbaraga z'ubusatani. Inzozi ya mbere ibasa abantu benshi bakunda kurota, kurota ikiyoka, kurota inzoka swat imwirukaho imuruma imwurira cyangwa se imunyuraho cyangwa se yinjira mu cumba inzoka nini. Uyu ni umwuka w'uburiganya ubushaka kuriganya umuntu no kumutesha icyerekezo cy'ubuzima. Mubyibuke ko inzoka yahuye na Adamu na Eva batakaza icyerekezo cyose bari barahawe ubuzima babaye ubundi. Iyo uhuye n'iyi nzoka imwe nini aba ari umwuka w'uburiganya ushaka guta icyerekezo cy'umuntu akagwa mu kibaya kindi kandi kitazamworohera kuko byagendeye kuri Adamu na Eva. Hari n'abandi barota inzoka ariko utuyoka twinshi duto duto ariko twinshi bene uko, iyo abari imbaraga z'amapepo akoreshwa kugira ngo umuntu arusheho kubona ko ari menase atinyishwa agira ubwoba bwinshi hanyuma noneho inzoka ibone irembo ry'uburyo yo mwataka. Aya bari amapepo asanzwe ntaba ari ya nzoka ishobora gutakariza umuntu icerekezo. Ndavuze ngo abahura n'inzozi imereye nabi muri iki gihe ndavuze ngo ihagarare mu izina ryande rya Yesu Kristo duhereye uyu munsi. Ninde ubyizeye afatanye nanje turamena umutwe w'inzoka dukandagiye mu izina rya Yesu Kristo. Mwisi y'umwuka biraba umunsi ubushize nabikoraga muri deliverance narigishije gusa ndangiteka dusengera aba undangiye toke tabaza babirota bene ibyo bikina bikibene ibyo giturabasengera hanyuma umukobwa umwe nyine mbona ibintu by'imyuka bibitangiye kugira namwe atahubwo we unambaye na alliance satanike bakwambitse alliance mariage za buri cyo gituma zananiranye ngo mvuge gutyo atakaza ubwenge. Ariko imyuka mitangira guhotora ukuboko kwe arazamura atangira kurwana no kwambura urupeta muri urutoke kandi nta rurimo abantu bose barumirwa arwana n'urupeta ngo arukuremo. Ariko bitewe n'iki nuko Imana iruhishuye nkamwe atahubwo wanambise urupeta mu buryo bw'imyuka niwe rutuma mariage yarabuze uyu munsi utegeza kurwambura ngo mvuge gutyo yikubita hasi ubwenge buragenda atangira rero guhotora arwana na rwa rupeta ngo arukuremo. Ngarangiza aravuga ati mariage zijya zipfa mu buryo ntazi mu isi y'abantu kibaza icyambayeho bene uko atari ku inzoka ingenzeho iminsi itari mike. Inzozi ya kabiri ikunze kuremerera abantu ni abarota bagwa mu byobo.
abarota bagwa mu byobo ariko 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 benshi ariko benshi mujya mugwa mu byobo mana yanjye kugwa mu cyobo utabasha kwikuramo ni umwuka w'igifungo mu buryo bwo gufungwa ubuzima busa n'ubufunzwe bufungiye ahantu udashobora kwikura ni wa muntu ubona muri kazengerera y'ubuzima bw'ubutayu atajya avamo haba nubwo yakora iki byarananiranye uko arota kenshi abona yaguye mu cyobo ucyobo kirimo ibyondo noneho kuba ari ukugwa muri krize y'ubuzima busa n'ubufunze ariko noneho bukaba burimo n'amagambo y'abantu menshi bazakuvuga urwobo ruri mu rwondo amagambo menshi y'abazavuga umuntu bitazamworohera niho bigaragara gutyo ariko hari n'abandi abona agwa mu rwobo ari urwitayemo nta uri umutayemo akabona zari ugwamo ariko ari urwijyanyemo icyo ni icyo biba bisobanura ko umuntu ashobora kwita mu kimeze nk'igifungo kimuta muri krize y'ubuzima ariko ivuye ku myitwarire mibi yagize nicyo coba abona yitamwo wenyine ariko ibindi byo wisangamo utazi uko wagezemo cyangwa usanga bagutayemo ibintu bindi byo biba bisobanura by'ukuri urwobo rw'ubutayu rwa rundi kabisa kuhava usanga ari ikibazo inzozi ya gatatu n'abakunda kurota barya bagaburirwa rimwe na rimwe kenshi bakarota basangira n'abantu bapfuye batakibaho badaheruka abandi akarota asangira n'abazi abandi akarota asangira n'abatazi ibi biri mwiki harimo gusangira n'abuzi mwishimye mugize gute kubera ubazi kandi bahari ibyo ni normal nta kibazo aha ariko akaba no kurota urya usangira n'abantu utazi banakwihisha utabona neza mu maso habo yabari imbaraga z'umwijima zishaka kuguha cyangwa se kukwataka no kugutera mu buryo by'ukuri wisanga muri atake zikomeye z'imyuka mibi utazi izarizo zabiyoberanyije kugira ngo bagute muri urugo rwobo iyo ni imyuka mibi ishobora kuba irimo imbaraga z'uburozi kurota usangira n'abapfuye by'ukuri haba harimo connection y'imyuka mibi ariko iconnecta mu myuka y'abapfuye y'abatakiriho inzozi ya kane abantu benshi bakunda kurota uri mu ishuri primaire agashuri ka kera udushuri two mu cyaro kaminuza warazirangije ariko igihe cyose wajya kurota ukisanga mu dushuri kizamini cyakunaniye cyangwa wajya gukora amakarama akabura cyangwa ukabura urupapuro abandi bagatanga wowe ukeye ushaka urupapuro ukabona abandi bararangije ugahaguruka utazi bibaye ibintu bene ibyo mana yanjye ni ugusubizwa mu buzima bw'ubukene bufitanye isano n'amateka ya kera bufitanye isano n'ubutayu bw'iwanyu ha kera ibintu bene byo ni ugusubizwa inyuma cyane inyuma pe ariko kurota wagiye mashuri akomeye yo hejuru kandi uri kuyiga ukabona biremera ibintu bene byo za kaminuza n'ibindi rimwe na rimwe abari ibihe byiza bigiye kugera kuri uyu muntu birimo amapromosiyo birimo ibintu byo gutera imbere ariko iyo wisanga mu maprimeri iriya hasi udushuri wahe wizingira myaka haba harimo ikibazo kurota usubira mu cyaro iwanyu buri gihe kuzabibona mu cyaro kandi ukahabona hasa nabi hijimye hari ibyondo ubona hacakaye ubona hagize gute rwose ibi ni umwuka umuntu ni ukuvuga ngo krize umuntu akunze kugira z'ubuzima zifitanye isano zirimo karande yavuka ntashaka kurekurwa ngabe we ukuri atera imbere nkawe ahubwo arashaka kubaho muri connection z'amateka y'iwabo hakera nimba bari abakene nawe agomba gukena nkabo guhora yibona benuko ariko arabirota bari iwabo mu cyaro akabona hasa neza hakeye ndetse akabona bari kubaka bagize gute ibyo biba bigaragaza ko uyu muntu ari mu isezerano ryo mu bazahindura iwabo bashaka kuzahahindura bakahakora mu buryo budasanzwe igihe cyose uzahorota wishimye ubona hameze neza bigize gute ibyo rwose haba harimo
umwuka urimo amasezerano kuri wewe yo kuzagira icyo ukora iwanyu hakera kongera ko hasana. Inzozi ya gatandatu, kurota hari abarota bari kumwe n'abagabo baryamanye n'abagabo batari ababo, kurota wakoze mariage n'umugabo wundi wawe hari. Ibi ni imbaraga yo kwica isezerano rya mbere ry'uyu muntu ry'urushako rwe. Iyo hagiye hagaruka kwambara agatimba, kwambara imyenda, kwambara bag alliance, bene ibyo muri ubwo buryo biba bigaragaza rwose umwuka wo kuriganya urushako rwawe mu buryo bukomeye. Biba bisaba ko ugomba guhaguruka ukaruhagararaho neza, haba hari umwuka uri kurugendaho. Abakunda kurota bene ibyo ngibyo. N'abakobwa bakunze kubirota bene uko, bakunda kurota abantu b'abagabo b'ijoro ibintu bene ibyo, kandi agara bagasanga byabaye ibintu kamenyere bimenyere bifite programme bifite n'igihe kimwe bidahinduka. Iyo bimutinzeho benshi ni ukuvuga ngo uyu mwuka ugera ku rwego ukora na alliance nawe, kugira ngo uyu muntu azagere ku rwego rwo gukora indi alliance, irindi sezerano, sha biba ari ibintu bigoye. Biba ari ibintu bigoye pe. Ni ibintu bibiri bikunda kuvangira abakobwa cyane. Iyi nzozi ihora igaruka buri gihe iyo mugabo w'ijoro benuko atagaragara, tazwi ibintu bene ibyo cyangwa se. Ikindi gikunze gusenya cyane amahirwe y'urushako ku bakobwa, ya ni umukobwa ushobora kwirangaraho akishora mu busambanyi akabukorana n'umuhungu cyangwa se n'umugabo wagiye mu bapfumu, kuko bajyayo gusaba imiti ibahesha amahirwe yo gukurura abakobwa ngo bisange babemereye. Iyo baryambanye yarasizwe iriya miti y'igipfumu, niyo batandukanye atandukanye n'uyu mugabo ari kuri ya mwuka uva mu bapfumu uwo wamaze gukorana isezerano n'uyu mukobwa, kugira ngo uzamwemerere kashakwa uyu mwuka ukimuriho. Ni ibintu bidashoboka, n'igihe cyose bari kumugendaho iyo myuka n'izo nzozi niho zimusaraho. Bene ndavuga ibyonzi, ndavuga ibyo mpanganye nabyo myaka myinshi muri deliverance byarabasa abantu. Hari umukobwa nafashije amezi atatu, we yarageze ku rwego abirota bwaca agasanga n'imyenda yose amapinjama yararanye yose akayasanga ararambitse nk'hariya, ntiyigeze abyuka, ntiyigeze agira gute. Twakoje kumusengera amezi atatu kugira ngo izo mbaraga zibashe kumuvaho, ariko kugira ngo ashake byari byaranze yarageze mu myaka 38. Nyuma yo kumusengera icyo gihe yujuje imyaka 40, deliverance yarangiye yuko izi imyaka 39 gutyo, imyaka 40 yujuje, yakoze mariage nziza itabaho, afite urugo rwiza, afite n'abana beza. Uyu munsi nimba ari babiri, hari abakunda kurota bisanga muri toilette, bakisanga aho hantu kandi agasanga harasa nabi, haranduye, ibintu bidasobanutse. Ni umwuka wo gukurwaho ibyiza no gushyirwaho igisuzuguriro. Inzozi ya cyenda, kuro turi hejuru y'amazi y'inyanja ureremba ubona ugenda, abo mugenda n'utabazi gutyo, ariko ukabona mwagiye kandi ukumva ufite ubwoba, ukumva ibintu ntabwo byoroshe. Bene ibyo yaba ari imbaraga z'umwijima ziri kukumenyereza muri monde satanike. Aba benshi iyo Imana itabagira ubuntu ngo babone imbaraga zibagarura, bisanga no mu isi y'imyijima y'abarozi, kuba ari ukubamenyereza monde satanike, kugera ubwo benshi bazisanga mu myuka y'abarozi. Kurota imbwa zikwirukaho buri gihe, imbwa bene ibyo kenshi bikurura umwuka w'ubusambanyi ku muntu, aba ari atake y'umwuka mubi ari kuzagusha mu busambanyi, ibintu bene ibyo. Abandi bakunda kuroti ibinyoni by'ibihunyira. Ibyo simbijyamo cyane, inyamaswa n'inyoni zikunda gukoreshwa mu buryo satanike bw'inzozi biziragera 20. Biragera 20, ibyo sindirwa mbivuga byo.
ariko hari bimwe nkabingahe wenda ashaka kuvuga nkabitatu hari abakunda kurota ibinyoni by'ibihunyira siko inyoni zose ari mbi n'Imana yaziremye ariko uko Imana igaragaza ikoresha mu nzozi igakoresha inyamaswa yereka Farao inka zinanutse z'imirizi iby'ibushe yereka Danieli intare n'ingwe n'idubu n'ibiki ni nako Satani na wakoresha ibyo byaremwe mu gushaka kwataka abantu bifite icyo bishaka gusobanura kigihunyira ibari imbaraga cyane ishaka gukanga no guteguriza abantu umwuka w'urupfu muri ubwo buryo iyo ari abantu bato mu mwuka bagira krize zikomeye ariko iyo ari abantu bakuze mu mwuka bakora iki bahita bajya bikonekta mu byanditswe gukira ibi byose birasaba umwuka no kujya mu byanditswe no gusenga ibintu bitatu icyakane no kurerwa mu mwuka kurerwa ntuhote wenyine ishamba ngutwe mu byutazi kwa ufite uburezi bwo mu mwuka bw'abakurera benuko iyo bihuye n'umuntu ufite ibyanditswe wabyibitsemo arahagarara akavango nziko bibiliya ivuga ngo ni Imana yica kandi ni Imana ikiza kubw'iyo mpamvu sinshobora kwemera ko hari imbaraga zagabanya iminsi yanjyeho n'umunsi umwe uyu muntu akabyanga ahagaze ku byanditswe ibi bintu bihinduka ubusa ntacyo bishobora gukora ariko iyo bisanze abantu ari bato bahita bakira uko bije bikanabahahamura bagaterwa na bwoba bagwa mu mitego ikomeye yo gutangira guhinduka no gutegereza ibihe bibi no gutangira kugenda bumva ko bagiye gupfa nyine nimumvugire ngo biragatsindwa mu izina rya Yesu kurota injangwe benshi barota cyane zikanasirikira zirakoreshwa injangwe zirakoreshwa mu mwuka w'uburozi cyane iwa bari umwuka w'uburozi kandi baba bagerageza kuza muri iyo shusho y'injangwe siko zose injangwe hari z'Imana yaremye zisanzwe rwose akaba ni injangwe kari mu nyamaswa zikoreshwa mu buryo satanike n'abarozi cyane muri ubwo buryo barazikoresha mu gihe babuze isura y'undi muntu bakoresha munyumve kuri iki abarozi kenshi ashaka gukoresha isura y'undi muntu utariye nico gituma abandi atari abahanuzi bakuru mu by'umwuka iyo atari abahanuzi bakuru bakira abiga bo guhanura benshi hari benshi bita ko ari abarozi atari abarozi rwose ahubwo ari amasura yabo yakoreshejwe n'abarozi swate nyina yaba ari umurozi akagira umukobwa umworohera akoresha isura ye cyangwa se undi yakoresha gusa umworoheye bene ukabona nyine umubiri udashinganye mu mbaraga z'umwuka wera bene none benshi yabibonye ahita yumva ko babita ngo ni abarozi ariko iciciro cinje atari abarozi abarozi ari bake ariko bakoresha amasura menshi kubera iki aziko iyo sura uwo muntu n'umutekerezaho ntunamutinya uramwakira kumwakira umwishimiye kuganira nawe gusabana nawe birakingura amarembo y'uburyo waterwa bigatuma rero bazana isura udashobora gutinya vuba vuba izabo ko bazi ko ushobora kutazakira inyuma y'iyo sura y'umuntu babakoresheje iyo bitabaye ibyo kenshi bakunze gukoresha injangwe muri ubwo buryo okay nibende ibyo icanyuma ndibaza hari n'abakunda kurota ibintu by'imbeba zidasobanutse nazo ziza zigenda zisirikira muri ubwo buryo ibyo byo abari umwuka w'uruhombo uruhombo mu by'umuntu akora abari umwuka ushaka gutera uruhombo muri ubwo buryo musoreze kuri aka kantu ibi bintu biza bijyana n'aba bantu nanone hari abantu usanga baragiye mu bapfumu bakaba bafite indasago zikora iki ku bantu iyo bakurasaze mu gahanga indasago zose ubundi mu buryo satanike ni imihanda ikoreshwa mu buryo buri satanike umuntu ufite urusago biroroshe kumwataka ntibanamubura ntibanayoberwa hari ariko habe n'umunebwe utagira indasago umubiri w'umuntu Imana iwuremye yarawufunze biragoye gupfa kwataka ariko iyo babikoze bakabaha ibyo bisiga n'ibiki imihanda ikomeye nk'uwo barasaze mu gahanga kenshi bimutakariza icyerekezo usanga uyu muntu atagira icyerekezo gihamye buri gihe kubera ko atarakoregwa deliverance yo gusenyuka ikintu ku kiganza hano hejuru benshi bakunda kuhacibwa indasago hano ku gikonjo hejuru
aha naho gupfusha imikorere guhora apfusha imikorere ye irimenase kubera ko ibiganza bye byamaze gushirwamo izindi mbaraga abandi bakazica hano kumabere yabo no kuvanga izi n'imbaraga zifitanye connection urubyaro nabo yonkeje be beno ko benshi niyapfuye atarabohorwa mu mwuka ibi bikunda kuba transfere ku bana be batarenze iyo izo ndasago zirimo umuntu atarakora deliverance y'uburyo yazisenya ngo yitandukanye nazo mbivuga iki ben abantu bishora mu bintu bapfa kwiruka kugira ngo nibisanzwe ariko kuzigarura bikazasaba imbaraga zidasanzwe nimushakira amahoro muri Yesu mushakire gukira mu mana biremera ariko ibibindi abantu birukaho basanga bari kwegeye ibintu kugira ngo uzabyikuremo umukobwa ukora muri Yasir twaramusengeye kugira ngo bigire birananirana pe yabitwawemo na mama we na mama we yaraziciwe none sanga ni generation y'imyuka nyirakuru nyina none ubu niwe birimo kumuvamwo byaranze ngo tibigira handi bija ngo ntawi wabukibaho nge ngira ngo bose barapfuye amaze kugaruka mu buzima bw'abantu ubwenge bwagarutse mubajije harambira ngo barahari babiri none se ko cyose byananiranye ngo tibishaka kuvamo ngo ntabi wanyubakibaho ndamubaza toke nimba bahari barakishijwe arambira ngo bose nabakizwa barakizwa ati barakizwe nuguvuga ngo mwisi y'umwijima tabwi imyuka satanike yiwabo bari ikibasha kubabona bari chomokoye bicomeka mu maraso ya Yesu mu buryo se tubibohorwa niki iyo wamaze kumenya ya mabanga nico gituma birivuga ngo abantu banje bishwe no kuta no kutamenya iyo utazi intambara y'umwuka ndumenye kuyirwanya ariko iyo ubimenye urabisenya byoroshye urabisenya byoroshye nimba waragaburiwe ibintu bamwe azabagaburiwe ugeze ugwa byuka gasanga yatumbye cyangwa kumva arahaze akirirwa nta peta afite buriya rwose aba yari imbaragazi ibintu birimo imbaragazi ikomeye ibintu by'umwijima iyo bimeze gutyo ukeneye guhita ukora amasengesho ya deliverance yo kwibohoza cyangwa se bakayagukorera ukicomokora ukitandukanya ni rwose biremera wanabu ufite kwizera kwawe kubikwemeza ushaka gukora acte prophétique ugasengera amazi cyangwa bakayagusengerera ukayakoresha kugira ngo impamvu ibi iyo isi y'umwijima yakoresheje ibifatika no mu buryo bw'umwuka hari igihe bikenerwa ko hakoreshwa ibindi bifatika bivuguruza bya bindi nico gituma uzabona muri Bibiliya ba Elisa ngahe barinze gukoresha nimba ari umunyu ibiki byagize gute hariya Bibiliya igenda igaragaza amavuta y'Elayo bayakoresha amazi bayakoresha ariko ikintu wizeye ukaba wizeye gusa imbaraga z'Imana zidasanzwe hanyuma ugakora acte prophétique mu buryo bwo gucagagura ibyo bintu nkavanga urashaka kubaho ari wewe muzima utabaswe n'iyi myuka n'izimbaraga keneye kubona amaboko y'abantu barambiwe ubwo buzima barambiwe ubwo buzima bw'intambara z'umwijima ese barahari barambiwe ibyo bintu nkanje bumva babirambiwe rwose azahura na bimwe n'ibindi aha murahari murambiwe ibyo bintu aha munyemere tuvuge ngo haleluya haleluya muhaguruke ku maguru yanyu senge ndekera abadukurikira bahuye n'izi ntambara zitaboroye rushaka buri mu mahanga ya kure biroroshe gukora ibishoboka byose ugakora amasengesho yo kwibohoza ya deliverance yaba y'umunsi umwe yaba y'iminsi ibiri hanyuma ushaka kuvugana n'umukozi w'Imana arahari yabigufasha mushumba wa Karuvari yabigufasha uburyo bagusenge nubwo waba uri hanze cyangwa se ushobora kwikonekta kuri iyi cano isengesho tugiye gukorera hano nawe warikoreraho nimba ushaka wanafata amazi cyane ku bantu bari ibintu abantu bahuye n'ibintu by'ibiyoka abantu batawe mu bintu bene byo bidasobanutse mu buryo bwo kwihumanuza rwose birashoboka isengesho ryanjye rya mbere nkeneye ko dusaba imbaraga z'Imana
tukaja mu kirere cya kane tukaja muri dimension ya kane sengesho rya kabiri tugiye gusenga dukeneye uwiteka imana abatura abantu be ndabizi ko mwakijijwe ariko ari gitabo nanditse ngo kizwa ni kimwe kubohoka ni kindi benshi barakijwe ariko bananiwe kubohoka ibi byose mvuga nibwo buzima babayeho ariko se kugeza ryari Niba mubyizereye muhaguruke mwese abakozi b'Imana muhaguruke mumfashe dusengera abantu sibyo mumfashe dusengera abantu Uwiteka agira icyo akoze nabivuze nzi ko ari kire y'abantu runaka bamenye intambara zabo hanyuma bazizinukwe batangire kwibohoza no kuzisohokamo Uwiteka arazibakuramo muri uku kwezi turimo uku kwezi twatangiye utangiye iciciro cha deliverance no kubohoka ku rwego utari warabohotse nimumenye ukuri kuzaba ngewe wico menye menya ico ntangira no guhangana n'ico batoke aha rwose ngomba kuharenga ndashima imana ijya yumva igakora irabigukoraho nimba yemeye ko duhagarara hano nuko hari abantu imana ishaka kubikoraho ndabyizerera imbere yayo irakubatura kuki isi y'umwijima yakomeza kugukurikira muri ubwo buryo kuki ibinyegifuta bidashaka kurekura kuki farao wakugiye inyuma adashaka kubaheba muragiye mu gakisa none bikomeje bikurikira niko na farao yagize ariko imana hari umunsi yamuteze inyanja avuga tono bantu uharenga munyemere dusenge isengesho yo kuvuga ngo uyu munsi ntibiharenga mu izina ryande uyu munsi ntibiharenga wabohoka none wakira none wahinduka none wabaho uri musha mu mwami ariko se guhora muri ibyo uzageza ryari nigituma mbivuga ni uko imana yambwiye ngo igisha deliverance abantu bazaboka no kubasengera nti wabivamo twarase turacoka ariko imana byigishe gusa bazabohoka bizabohora miliyoni z'abantu gusumba kuba wasengera sugasengera bangahe ariko uko tubivuze ubu abakozi b'Imana bose baraha iyo komba barayinjiramo rwose ko byavuguye muri Karuvari mwikonekte kuri Karuvari baba sengere bazaba no kuwa gatatu ni gushaka uko kwezi kuba kwa deliverance benuko nabivugiye hano kubera ko nziko hano mukunze kuba muri deliverance cyane niyo mpamvu nabi navuze ati okay niwo mwuka numva hano mukunze gukoreramo cyane kubimenya nibwo buzima fisama horadashira kubimenya we kubimenya nibwo buzima Fisama horadashira Zamura amaboko dusenye ibyo gusenya Tugiye gusengera muri Yeremiya igice cya mbere ngira ngo yereye gatanu gakomeza ari Imana yamubwiye za cumi ngo nguhaye gusenya kurimbura kurandura kubika no gutera imbuto turabira mana yanjye ndambi winduru z'abana b'Imana barara baterwa banirwa barara bagaburirwa barara mu byobo inzoka zidashira mana mu izina rya Yesu tuzamuye amaboko yacu tuvuga ngo olementi dushoboye ariko ni wowe twiyambashe imbaraga zacu ni nge ariko izawe zirahambaye urashoboye Manuku tavare, manuku kise, manuku rengere, manuku mahare. Lelan fariga. Ay yeso. Avaro tinzoka. Turazivumye mu izina rya Yesu. Turakandagira inzoka na skorupiyo. Kubutware twahawe na Kristo. Umwuka w'inzoka turawucaha.
Umwuka w'uburiganya turawusenya. Umwuka w'uburiganya turawurimbura. Umwuka w'uburiganya dushize hasi. Ndavuze ngo wibagirane mu izina rya Yesu. Lela mfoniga. Lela kaya. Keo fari ya rebozi.